minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu iherutse gushingwa yahawe jean domaseni bizimana wari umuyobozi wa komisiyon yo kurwanya jenoside iyi minisiteri ishinzwe mu gihe abategetsi b'u rwanda bavuga ko ubumwe n'ubwiyunge bwagezweho ku rugero rurenga mirongo icyenda ku isana iba ariko binengwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ndetse bamwe bakavuga ko gushinga iyi minisiteri ari ikimenyetso cy'uko ubutegetsi buriho bwananiwe guhuza abanyagihugu nyuma ya jenoside victoire ngabire umukuru w'ishyaka darufa umurinzi ritavuga rumwe n'ubutegetsi ariko ritaremerwa n'amategeko mu rwanda arashimishyirwaho rya minisiteri y'umwe n'ubwiyungi ariko avuga ko ubuyobozi bwayo budatanga icyizere cyo kugera ku nshingano avuga ati twagaye ko bayishinze umuntu udashobora kugira ikintu na kimwe afasha abanyarwanda kubumbatira ubumwe cyangwa kugera ku bwiyunge bizimana jean damascene ahawe kuyobora iyi minisiteri mu gihe hari hashize igihe abatari bake bibaza uzahabwa izi nshingano zikomeye nyuma y'ishingwa ry'iyo minisiteri muri nyakanga yari asanzwe ayobora komisiyo ishinzwe kurwanya jenoside akaba azwiho gukoresha imvugo ikarishye iyo avuga kuri iyi ngingo ishingwa ry'iyi minisiteri itarahise ihabwa nyirayo naryo ryavuzweho n'abatari bake dore ko bitari bisanzwe ko minisiteri ibanza gushyirwaho ngo izahabwe umuyobozi nyuma nyuma y'itangazwa rye nka minisitiri mushya ku mbugankuranyambaga bamwe bavuze ko atazoroherwa n'izi nshingano zo guhuza abanyarwanda hari abasanzwe banenga imvugo ze cyane cyane abatavuga rumwe n'ubutegetsi bari mu mahanga igiheho kandi nyuma y'icyegeranyo cya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge cyavuze ko abanyarwanda bamaze kwiyunga ku rugero rwa mirongo icyenda na kane n'ibice birindwi ku ijana abatavuga rumwe n'ubutegetsi bo bavuga ko urugero rw'ubwiyunge rukiri kure cyane y'urugaragazwa muri iyi raporo kuri bo ndetse ngo kuba hashyizweho minisiteri nshya igashinga iki kibazo by'umwihariko ni icyemeza ko iyi ngingo iteye ikibazo mu gihugu vigitwari ngabire avuga ati navuga ko ubwiyunge bwo ntabwo twari dufite yongeraho ati twizeraga ko iyi minisiteri bayishyiriyeho kugira ngo noneho hatangire ibikorwa byo gufasha abanyarwanda kugera ku bwiyungie nyakuri nyamara avuga ko ibintu babyishe mu gushyiraho umuntu nta cyo azafasha kuko nk'imvugo ze zidafasha abanyarwanda uretse bizimana wahawe iyi minisiteri nshya hanagaragaye impinduka nto mu bagize guverinoma johnson businge wari minisitiri w'ubutabera yoherejwe mu guhagararira u rwanda mu bwongereza nta mpamvu y'izi impinduka yatangajwe ndetse nta n'umusimbura we wavuzwe itangazo ryavuye mu biro bya minisitiri w'intebe rivuga izi impinduka ryanemeje umuyobozi w'ikigo gishya gishinzwe ingufu za nikireyeri dr fidele ndahayo ni ugiye kuba umuyobozi wacyo wa mbere nta kiravuga ku nshingano nyazo z'iki kigo ikizwi gusa uko ari umushinga ugiye gukorwa u rwanda rubifashijwemo n'igihugu cy'uburusiya ubwo hatangazwaga bwa mbere ishingwa ry'iki kigo humvikanya amajwi akinenga umukuru w'ishyaka rirengera ibidukikije dr frank yabineza yagaragaje impungenge ku ngaruka z'izi ngufu ku buzima bw'abantuah tugeye ku byagiye biboneka ahandi nk'uko tubikesha bibisi umunyepolitiki hakuzimana abudur rashidi uvuga ko atavuga rumwe na leta ndetse akaba umwe mu bashinze ishyaka pdi ariko ubu akaba atakiririmo aho yemeza ko akora politiki ku giti cye asanga dr bizimana jean damaseni wagizwe minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu agomba guhuza titob taremara na fosite twagira mungu ndetse agahuza agatakanziga akanziga serafine bizimungu na jeannette kagame mu kiganiro yagiranye n'umuvudu ivomo online n'umuvuduko lashidi yavuze ko guhuriza aba bantu mu biganiro byabara umusanzu ukomeye ku nzira y'ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda bamuhaye akazi yakishimiye ariko ndashaka kumubona yicaranyije twagira mu ngufu se na tito rutaremara mbariya bantu ni bakuru babonye runari babonye parimehuta kandi ibibazo bifitiye aho bituruka ngo mubone yazanye abakomoka kuri musinga hano tubone abantu bakomoka ku mwami iyazanye uriya mukobwa wa kigali ndahindurwa tumurebe leta yigeze kwanga ko kigali ndahindurwa ataha mu rwanda ngo kuko yashakaga gutaha ari umwami ariko uriya mukobwa we yariye icyo ndashaka kubona leta iyo komisiyo y'ubumwe no iyo minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'uburere mboneragihugu yatahuye umugore wa habyarimana n'indi hagati akanziga aze urebe umubyeyi w'igihugu nawe niba kwifuza ko serafina abizi yakwicarana na agata kanziga akicarana na jeannette kagame niba ariyo ngengabitekerezo ya jenoside iyo yundayi ifite pe ndayifite iruzuye ebana ahubwo yarananzagutse Ikindi avuga ngo ni uburyo umuntu avuga ko ari umukozi wa ribu yamuhamagaye kuri telefoni amusaba ko agomba kumwitaba undi nawe akamubeshya ko azaza uyu munyapolitiki agaruka ku nyandiko yanditswe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu imuhamagaza nayo irimo amatariki atabaho ari naho ahera asaba ko umunyamabanga mukuru w’uru rwego w'urwego koroneli Ruhunga n'umuvugizi warwo dogita murangira tiyeyi ko bakwegura umuyobozi wa ribu ntagire ubutwari yegure uriya muvugizi ni murangira tiyeyi ni we mukuru nabiho none si ko byakozwe mu biro bye yavuga se ngo ntabwo abizi keretse niba afite ukundi kuntu ari buje gusobanura imbere ya umubavu tv cyangwa n'ahandi hantu ashaka akavuga ati akagira ibyo bisobanuro bye atanga ariko ririya ni ikosa ryakozwe mu biro bye agomba kwegura ndayita bagute ndayita bagute kandi itariki bara yanditse ku munsi utariho ni inyandiko mpimbano iriya nuriya mushinjacyaha we nsaba ngo yirukanwe mu kazi ka leta umugenzacaha yirukanwe mu kazi ka leta kuko yateye kashe ku gipapuro mpimbano ntabwo batuje nguhe ino kuri telefone ngwino uzitabe uzitab' ejo itariki itabaho uzanyitabe ku itariki yashize urubuga harimo agacuruzi ibintu byose byavangavanze rashida avuga ko atumva uburyo iyi nyandiko imuhamagaza igaragaza ko yanditswe tariki ya mirongo itatu n'imwe z'ukwezi kwa cyenda kandi iyo tariki itabaho kuko kugira iminsi mirongo itatu agaruka kuri dogita bizimana jean damascene wagizwe minisitiri yavuze ko u rwanda rusa n'urwasubiye mu bihe by'ingoma ya cyami aho umuntu agenda agenda ahindurirwa inshingano akazikurwaho yimurirwa mu zindi reka nkubwire impamvu uriya mugabo banyandikiye ibaruwa ku itariki ya mirongo itatu n'umwe z'ukwezi kwa cyenda bibiri na makumyabiri na rimwe iyo tariki ntibaho ukwezi kwa cyenda kugira iminsi mirongo itatu nubwo bari nari kugenda bakanshomeka za mbeta bakaba bambitse ahantu kugira ngo abanyarwanda badasakuza kugira ngo kuko na minisiteri nayo isabye bakaba bayihaye umuntu wagiye agira amagambo wenda nawe ashaririye ukuntu ntigeze kuvuga ko tumeze nk'abasubiye mu bwami kuko bamwe bagenda bahererekanya nyine bahererekanya nta kugira ngo abandi bazemo si ibyigaragaje se tumeze nk'abari mu bwami urusingi rw'iyo soni yagiye kuba ambasaderi nyuma y'ibigambo yavuze kuri paul rusesabagina kurarija zirana ahandi hose amagambo rwose atariyo adakwiriye kuvugwa na minisire dore baramuhembye bamugize ambasaderi mu gihugu gihenze mu gihugu cyiza gikomeye uriya bizimana yari yayoboraga icyihabya ni farije ni senerije none ntuza wawundi uvuga ngo nzuyewe ngongo nabaye mpaneko wa habyarimana ngaho none uwo nguwo ko yabaye ambasaderi wa habyarimana ko bataramushyira kuri tuwita ari muri leta ikindi avuga ko agiye kurega Tom ndahiro wanditse amushinja kugira urwango n’ingengabitekerezo ya jenoside avuga ko azamubaza akayunguruzo yakoresheje kugira ngo abimushinje tomu ndahiro si wowe wandika ibyo bintu si ngo wakuze impande ntabwo ndaja kumureka uretse rubu iba n'abayobozi bashasha nkwereke kuko yarabyanditse kuri twita ngo ngobyi ngengabitekerezo ni urwango biri muri rashidi ngo aje yiyongera ku mubavu utivi sinzi ishema ativi haraturondora njyewe nk'umunyepolitike ndekangutangarize wowe tomu Ndahiro nzajya kukureka ugaragaze akayunguruza wanyujijemo ukabona ko ibyo bintu bindimo mikorosikopi warebyemo umunzani wampimyemo ubone ko ibyo bintu bindimo uzaza kwisobanura ribu nimara kuvamo akavuyo karimo urabona nawe ko harimo urwasi rero harimo agashuriza hakuzimana buro rashidi w'imyaka mirongo itanu n'itatu avuga ko yatangiye politiki afite imyaka makumyabiri n'ibiri mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri aho yagerageje kunga perezida kagame na bizimungu pasiteri bikamuviramo gufunga imyaka umunani ubu akaba yarandikiye komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ku mwunga na leta ndetse ikabahuza bakajya mu mishyikirano umuturage witwa hakunda ukize siriyake wo mu mudugudu wa nyagahinga akagari ka ruragwe mu murenge wa rubengera mu karere ka karongi aravuga ko amaze ukwezi kurenga icyuma cya kidakora bitewe n'uko amashanyarazi akoresha yafunzwe n'ikigo gishinzwe ingufu regi mu nyungu z'ishuri rikuru ry'abaporotesitanti pss baturanye ubuyobozi bwa legi ishami rya karongi buravuga ko buri gukemura iki kibazo mu gihe cya vuba kizaba cyakemutse chia uyu muturage hakunda ukize siriyak avuga ko hashize ukwezi adakora bitewe n'uko icyuma gisya imyaka cyari kimutunze cyahagaritswe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu legi mu nyungu z'ishuri rikuru ry'abaporotesitanti baturanye aragira ati none se ko baje bakazamuka ku ipoto bakayifungura nari gukora iki n'abaturage baba bampamagara ari benshi habonetse umuriro ukongera ugasubiramo rwose imashini gakora byaba bimfashije kuko na n'ubu imisoro y'ukwezi ndayishyura kwanga kuyifungisha wenda ntegereje nibafungura izahita ikora ntari nze kujya kuri rwanda leven athority ngo nongere njye kuyifunguza bwana hazabaimana karisite umucungamutungo w'ishuri rikuru ry'abaporotesitanti ishami rya karongi avuga ko iri shuri ryagize ikibazo cy'amashanyarazi na ryo rikiyambaza urwego ya bireba aragira icyuma twebwe nticyatubangamiraga nta nicyo cyari kutubangamira reg iyo yabuze umuriro wo kugira ngo iduhaza twese bafata umwanzuro rero wo kugihagarika kuko batari babashije kongera umuriro ariko twebwe twabwiye reg ko dufite umuriro muke aduhagije bafata umwanzuro barawubura bahitamo gukuraho icyo cyuma bamwe mu baturage batuye mu kagari ka ruragwe bavuga ko kuba iki cyuma kidakora bibagiraho ingaruka kuko nicyo cyonyine kiri mu kagari kose umwe aragira ati nuko cyabaga kiri hafi yacu umuntu akiruka nk'agasheshe agakoma yaba utugori cyangwa amasaka n'agasoya ndetse mu gihe utetse nta tuboga nta mafaranga yo kugura ubunyobwa ukirukanka ukajya gushesha rwose mutugiriye neza mwakidukorera tukabona aho tunyarukira bwije undi nawe aragira ati twari tumaze iminsi dufite icyuma hano ku muhanda kikadufasha kuko dufite ingwa nyinshi none cyarahagaze natwe twibajije icyatumye gihagarara biratuyobera twabuze mbese ubuvugizi tukagomba kugera ubengera cyangwa mukayenzi cyangwa mukayenzi mu tundi tugari umuyobozi w'igihugu gishinzwe ingufu ishami rya karongi bwana damiye dusenga imana ku murongo wa telefone avuga ko iki kibazo kiri mu nzira yo gukemuka aragira ati haje kubonekamo ikibazo ugasanga igihe icyo cyuma kiri gukora ugasanga imashini zo uga uga ima kuri iriya zabo ntizirimo gukora ubwo twasabye uriya siriyake kuba gihagaze kubera ko hari transformateri icyuma gihindura ingufu z'amashanyarazi turi gushyira hirya ku mashuri ahari kugira ngo tuzarebe uburyo ibikoresha umuriro cyane tuzigabanya kabiri kugira ngo zimwe zijya kuri iyo taransifo yo hirya izindi zijya kuri yo hino kandi ubut wanavuganye mu gihe gito taransifo yamaze kuhagera hasigaye gushyiramo umuriro gusa binashoboka iki cyumweru gishobora gushira byatunganye mbega izo taransifo zagezemo umuriro uyu muturage siriya akavuga ko ubwo yatangiraga gukorera mu kagari ka ruragwe nta kibazo cy'amashanyarazi cyari gihari mu gihe iri shuri rikuru yasanze ryaratangiye gukora nk'uko tubikesha radisangano